bimenyetso. Iyo upfuye hari hantu hitwa muri purgatori, ugenda ukabanza ukahamara akanya ukahatunganyirizwa ukajya mu ijuru. None se ubwo ngo ubaye mu Rwanda se birahaba? Mu Rwanda se ariko noneho cyakora ikintu cyo ntekereza cyo ikuzimu habaye hariho haba ari muri Afurika, ubwo nta muzungu mbaba ko yagiye ikuzimu. Ahubwo vuga ngo njyewe story yari se nayumvaga ndi mutoya. Tubaye ikaze ku Bivugwa TV ndetse no ku mbuga ya Feza. Guys, twari tubakumbuye, reka dusuza abantu bose badukurikiye bari hirya no hino ku isi, abari mu majyepfo, amajyaruguru, birasirazuba, birengerazuba, bari mu murwa hano mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari muri Afurika hose, Ghana, Kenya, Uganda, Tanzania, ko ari benshi. Abashyitsi banjye bari muri Zimbabwe, Abazimbabwe. Tubaye ikaze rero nk'ibisanzwe mu uri kumwe nanjye Pajojo, ndi kumwe n'umwari mwiza. Bari cyangwa umwarimu ndari wawe ndurya amasambusa n'umunyamakurukazi mwiza. Ariko ubundi nk'uko bavuga ngo mwarimu, natwe reka tujye tubita umunyamakurukazi. Oya, harya ubwo umunyamakuru bamwita gake? Umunyamakuru bamwita oya, bamwita umunyamakuru. Kugira ngo utandukanye igitsina gore n'igitsina gabo mu bunyamakuru. Umunyamakuru w'umugabo, umunyamakuru w'umugore birahagije. Akufane mana fana mbera mushya ngira ngo bishyiraho kazi. Oya, kazi se turi nkoko nkoko, harya inkoko iba ari inkoko kazi niyo bashyira ku nkoko, niyo bashyira ku umunyarwandakazi. Oya, ni umunyarwandakazi ko babivuga. Oya, ni umugorekazi, umugabe. Uravumbura amaherezo. Umugabekazi se ubizi? Umugabekazi, umwamikazi. Umwamikazi, aha. Umukikazira, inkokokazi, uzi ko ari byo. Ntabwo warazanye ibindi. Oya, byahita biba igitutsi. Kanya ravuga n'ibindi. Oya, ibyakazi reka tubyihorere. Ibyakazi ariko n'umunyamakurukazi bibaho. Umunyamakuru w'umugore n'umunyamakuru w'umugabo, ibyo byakazi bya. Ubu wabona Fani ugiye kuba tura n'umunyamakuru w'umugore. Kigo cyane. Nese n'umugore umunyamakuru ari umukobwa, umunyamakuru w'umugore, umunyamakuru w'umwana. Umunyamakuru w'umwana? Oya Fani babarira. Ntabwo bavuga umugore w'umunyamakuru cyangwa umwana w'umunyamakuru, bavuga umunyamakuru w'umugore n'umunyamakuru w'umwana. Umwana asakora akazi gute se? Nyine nyuba ugakoresha, tugomba kuza kujya kureba UNICEF imurebe cyane. Ahubwo twareba umunyamakuru w'umukobwa utarashaka, wavuga umunyamakuru ukobwa. Oya, umunyamakuru w'umugore. Twakomeje kandi abadukurikiye, turi mu kiganiro Ibivugwa, mukurikira kuri Ibivugwa TV na imbuga ya Feza. Nkuko bisanzwe iteka rero, ibyo byakazi na kazi wati ntago kabara agaciye, byari kuganira. Twakomeje, twari tumaze amasaha menshi tutari kumwe. Abase mwari mudukumbura. Ariko ndabona hari abatanywa bura bari badukumbuye. Okay. Kugira ngo kigaragaza urukumbuzi. Yego cyane, bari kujya gutya. Aha, nagira ngo yera ni gutya basi, ariko si ibintu byageze gutya. Yego ko bigize gutya, bimeze nk'akaka gutya kagatente kakaka. Okay, twakomeje rero. Twari tubakumbuye. Guys, mujye munaganira, museke, muruhure mu mutwe, ibintu byo guhora yongera iminsi yo kubaho guseka, mwishyira ama stress mu mutwe, iminkanyari tumiza, tumusaza vuba. Nabi uramutse ugiye kwishyiramo ibintu byo kwigura, wasaza vuba, urumva ugasiga isi iryoheye abayisigayeho wowe wagiye. Mujye mwisekera ubundi mukore wakad. So tubahaye ikaze rero nk'ibisanzwe, aho tuba turi kwiganirira, tuba twafashe nkuko tuvuga ngo imbuga ya Feza, tubishyira ku isahane ku mbuga tukaganira, kugira ngo duhane ibitekerezo byubaka, bigira uwo bimarira cyangwa se bigira uwo byungura, ndetse tugende twunguranya n'ubumenyi butandukanye. Ndetse tubagezeho n'amakuru ari kugenda avugwa hirya no hino ku isi, kugira ngo mumenye ibiri kuba ku mihanda. Ese ku mihanda biri kubiki? Ariko nawe ushobora kuba udukurikiye, hari amakuru ari muri karitsiye kandi ashyushye tutayazi, ukaba wadusangiza, nta kindi ukora. Ubundi tuwandika kuri comment ukavuga ati hano naha habaye ibi nibi, hakunda kuba udushyushyu tunutu, tukazagutumira nawe ukatubwira ati
karitsiye yacu irarenze ibiramo ibi niba ukadusangiza nkatwe dutuye hano Kicukiro ukaba wadusangiza ibiri kubera Kimisagara n'uburyo burya karitsiye ziba zitandukanye ibintu biberamo hari igihe usanga hari habera udushya dutandukanye no mu yindi karitsiye udushya rero nyine duhoraho tuba turi ahantu hose kandi tuzahoraho nibyo uyu munsi rero twarebye kamwe mu dushya turimo gutambuka cyane ku mihanda ariko tugiye kuba tuvugaho ni akahe gashya tuvugaho uyu munsi. Uyu munsi rero twavuga ni nk'agashya uyu munsi tugiye kuvuga namwita ko ari umunyamakuru Liliane hari ibiganiro umunyamakuru witwa Liliane yagiye akora bitandukanye ndashaka ko tubiganiraho bibonotse yagiye akora ibiganiro bitandukanye avuga kuri Mutescovia avuga ku banyamakuru batandukanye agenda yerekana ko bashaka kumugirira nabi. Fani iki kiganiro waba warakibonye? Ntabwo ari kimwe ibiganiro bya Liliane ndabikurikira njyewe ibiganiro bye ndabikurikira buri munsi buri gisohotse cyose iyo mfite akanya ndakireba. Ubundi Liliane ni umunyamakuru akaba yaranakoze ku bitaro bya Kacyiru. Ibindi bijyanye na seveye ntabwo mbizi cyane muzi nk'umunyamakuru kandi n'ubu aracyariwe ngewe nambereye umutoza mu itorero abakoze itorero impamyabigwi tubasuhuze cyane impamyabigwi cyane icyiciro cya gatatu muraho bose yajemo kwironda kandi oya ntabwo ari ukwironda ndabasuhuje bose abanyamakuru ariko cyane cyane abo twatuzanyije impamyabigo ziri aho muri hose turabasuhuje. Harya ni icyiciro cya gatatu ni cya kabiri icya gatanu ariko kuba ari impamyabigwi turabasuhuje muri hose turabasuhuje cyane. Uyu munsi rero turagaruka ku biganiro mugenzi wacu cyangwa se umwe muri twe amaze iminsi akora biri kuvugisha abantu benshi bitandukanye. Hari icyo narebye mbona ari gusaba ari nko guhuruza arivuga ati kwishinganisha avuga ngo abanyamakuru benda kungira nabi yavugaga Scovia n'abandi batandukanye ariko uwo yibanzeho cyane ni Scovia. Fani biriya ibintu by'amatiku cyangwa no kutumvikana kw'abanyamakuru batandukanye ubona kuki byiza amatiku impamvu ubwo ndi kugendera ku mihanda bamwe bajya amakomenti bagenda batanga atandukanye n'ibyo bagenda bavuga twe tuba turi kuvuga ibiri ku muhanda bamwe benshi bagiye bagaragaza ati ni amatiku kubera ko Scovia yamaze gutorerwa kuba umuyobozi w'urwego rw'abanyamakuru RMC niyo mpamvu ari kumugira ishyari akaba ari kumuvuga nabi abandi nabo bakavuga bati nyamara wasanga ari byo wenda Scovia ashaka kumugirira nabi. Bimwe mu biganiro bya Liliane nabashije gukurikirana yego koko mu biganiro bibanza yagiye akoreshamo amagambo akomeye akoreshamo imvugo wumva zikanganye ziteye ubwoba ibintu byinshi yagiye agarukaho ariko hari ikiganiro kimwe naje gukurikira arimo kuvuga yuko avuga icyamuteye kubikora kuriya. Liliane rero mu biganiro yagiye akora hari kimwe nakurikiye yaje kugarukaho ku mpamvu yamuteye kuvuga biriya yatangiye avuga imvugo yagiye akoresha mu biganiro bye bya mbere ndetse harimo na bimwe bitakigaragara utapfa kureba biri nabonye barabize private sinzi barabisibye cyangwa se barabihidinze ariko koko nk'uko bivuga agitangira hari ibiganiro umva agakoreshamo imvugo ikakaye ikanganye umva nyine harimo ibintu byinshi ariko noneho nyuma ngewe naje gukurikira nsanga abantu batandukanye bagiye babivugaho ababijeho ku mbuga nyine ku mihanda nabo bakaza bamuzanye ku mihanda bakamuvuga bamuvugiye mu bikari bamuganiriye ku mbuga zitandukanye zihuriraho abandi banyamakuru ugasanga harimo nyine bamwe bari mu bantu bamugenda babivuga uko bitandukanye ariko naje gukurikirana nsanga biriya biganiro kuko nk'uko nakurikiranye iki kiganiro kimwe mu biganiro yakoze aravuga ati njyewe ntangira gukora biriya biganiro nari mbabaye numvaga merewe nabi ariko kandi nkabona nta n'umuntu n'umwe mu bantu bose nakiyambaje ushaka kunyumva hanyuma nyine ubwo nibyo byamuteye gukora biriya urabona hari nk'ukuntu ushaka kuko umuntu agutega amatwi cyangwa se umuntu uri kure akumva ariko ukabona ntarimo kukumva ukora ibishoboka byose ushobora gutera amabuye ahantu ari ndibuka kera tweze kujya ahantu ku gipangu cyari igipangu nyine kiyubashyemo ariko nyine habagamo abantu twari turi mu bintu by'akazi habagamo abantu rwose batajya bapfa kubaha inzego
basuzuguraga bimwe biri byo ku rwego buri muntu wese yabaga abazi. Turasona, habura umuntu uza kutwitaba, turasona tugeze aho ngaho tubona bibaye too much, kandi byari ngombwa yuko tubageraho kubera yuko ntabwo twari kuva tutayakoze icyaha tujyanye. Twakoze iki? Twari tuzi, nari nzi ahantu imbwa yabo iherereye, dutora amabuye tugenda dutera yambwa, aza gutera yambwa iramoka kabisa, bica no baje kureba imbwa, biba ngombwa ko bakadukingurira dukora ibyatujyanye. Rero na Liliane yabonye ari nk'uko yabigenje biba bintu, yategereje ko abantu bamutega amatwi, ategereza ko abantu bamwumva, ategereza ko abantu bamwitaho, abona niba bikoze. Imbwa ntayo navuze, imbwa wasanga ari wowe uri kugera kuri story uvuze, ubu nagiye kwibaza imbwa imbwa ntayo iri muri uwo mwandiko. Icyo navuga ni ikintu yakoze cyatumye donc yattractinga attention y'abantu, yashakaga ko bamugiriraho attention, akabona harimo kuyibona, yari yategereje ko abantu bamutega amatwi bamwumva, abona ntibarimo kubikora, biba ngombwa ko ajya kuri extreme, akoresha buriya buryo, avuga biriya, kandi kuko amaze kubikora mu bigaragara abo bantu barahindukiye baramwitaba, yagombaga kubona arababona, cyangwa se abatabonye amenya ko atazababona. Ikibazo mfite aha, ubwo bisobanuye ko yavuze ubwo nta kibazo afitanye n'abanyamakuru yari yatangaje. Abanyamakuru yari yatangaje abagifitanye nabo azakomeza kukigirana nabo, kuko no mu bindi biganiro hari abagenda agarukaho. Hariho abagiye nyuma ya kiriya gihe bagenda nabo bamubazaho, bagacima bakamuvuga. Arabo numvishe agarura cyane mu majwi ngo witwa niba ari Gasaro n'uwitwa Theo, ngo baramuvuze cyane, ngo noneho nawe akagaruka inyuma nakaza kongera akabavuga. Ariko kandi naje gutega amatwi mu bindi biganiro, numva nyamara bimwe mu bintu Liliane avuga birimo kuri kubera yuko avuga ukuntu abantu bo ku mihanda buriya ari abadahambana. Reka nkoresha iryo jambo, ari abadahambana. Ubwo bisobanura abadahambana ukumva abanyarwanda barikoresha, ariko abadahambana buriya ni nk'abantu batagira icyo bagufasha, batitaye ku bandi, bakubonye wagiye mu byago, bo icyo baba bitayeho ni views, baba bagize Imana babonye aho batunga kamera. Abanyarwanda rero bajya baca umugani ngo ngaho umugabo ngaguye undi arenzaho utwatsi, ariko abagore nabo bakabaye bajya bacungaho umugore aguye, bakarenzaho wenda udutenge, n'ubundi batarenzaho utwatsi wenda bakarenzaho udutenge. Ntago kuba Liliane wenda bari bamaze kubona ko ashobora kuba afite ikibazo cyo bakeka ko yari afite, bagombaga kumutungaho kamera ngo bamuzane ku mbuga, bamuvuge, bamusesengure, bamugiye gute, bagombaga kumwegera. Hari ikiganiro cyabaye bamusesengura se? Kandi abo ngabo nyine agaruka avuga ko bamukozeho ibiganiro, ubwo nyine nawe ariyo mpamvu agaruka kongera akabavuga, ubwo nyine nabo ejo bagaruka nabo bakongera bakamuvuga. Ubwo byavuye mu by'uko nyine bakeneyeho attention, abonye nyine bamuzanye ku mbuga ku mihanda, nawe aravuga ati nanjye imihanda nyiriho na kamera ndayifite nk'izo mufite, n'umunwa ndi nawe mwicare duhangane. Aravuga ati kandi ngiye n'ikindi cyo numvishe mavuga ati ngiye n'ikindi mbarusha, mwebwe ntimushobora kwicara muvuge ibintu iminota 30 mutazanye abatumirwa. Ati ngiye niyizeye ku munwa wanjye, urumva, kamera yanjye niguriye, urumva, nkayitera aha ngaha n'umunwa wanjye, nanjye nkabavuga abamano bavuga, urumva. Ariko ari ikindi kintu Liliane avuga nkumva ndimo ndamwumva, kandi ko ugasanga ibyo nukuntu abantu bo ku mihanda bo ku mbuga batajya basa nkaho bashizemo umuntu. Yagaruka ku kintu cyuriya mudamu wa Pastor Theogene, uriya wapfuye, yamara gupfa abantu aho kugira ngo bagende bajya kureba umugore asize bamwiteho bamufashe, ahubwo bakajya gushaka ikintu cyaba ikibazo mu rugo rwe batungaho kamera, views zikiyongera. Iyo kintu arakibagayira cyane. Noneho mpita nibuka na bya bindi bya Dorimbogo uramwibuka? Dorimbogo yararwaye, amaze kurwara abantu aho kugira ngo bamutabare bamukoraho ibiganiro yuko arimo gukora show kugeza ubwo yapfuye bajya kumushyingura n'isanduka nziza cyane, nyamara igihe yarwaye bataramugeza. Abantu bo ku mihanda rero Liliane arimo arabatungaho itoroshi. Mwisubireho ibintu byo gutaramana abantu. Buriya intore kera tukiri muto batubwiraga ngo ntitugataramane bagenzi bacu, ntitugatarame u Rwanda. Ubwo rero ko tudataramana u Rwanda tukanataramana abandi. Ibintu byo gutaramana abandi rwose, cyane abanyamakuru bake gutarama abanyamakuru bagenzi babo, n'intore zireke gutarama izindi ntore. Abantu bo ku mihanda rwose mushyiremo
mucishemo akayaga rwose. Kuri iki kintu wenda wakurikiranye iki kiganiro sinagikurikiranye ariko erega nta nubwo ari kimwe n'ibyinshi kubera yuko akora ibiganiro nibura 3 ku munsi, arimo kubabwira ati iki cyari icya mbere cya mu gitondo arabanza akajya gusenga mu gitondo, niba ari asengera mu kiliziya we ntabwo ariko kazi, ariko nyine abamukurikira aba bateganyirije ibiganiro nibura 3 ku munsi. Ubundi ngo yakoraga 6 baza kumubwira yuko ngo batajya babasha kubyumva byose abamukurikira, hanyuma arabagabanyiriza akajya baha ibiganiro 3 ku munsi, ibiganiro 3 kabisa biba biri tayari aho ngaho Liliane akabibagezaho. Rero nyine muri ibyo bintu avuga ibi njye nagiye nkurikira nkasanga ukuyemo ibyo abandi nabo baba bavuze baba bagaragaje, ibindi bose ubona harimo ibintu bifite ukuri agenda agarukaho. None se reka wenda tureke iki kibazo Fanny, turebe muri rusange. Ubu ngubu utekereza ko izi social media kuba buri muntu agirana ikibazo n'undi akahita ajya afungura channel akajyaho akagaragaza ikibazo cye online, akaba ari bajya kukigaragariza bakishyirana hanze, nyine bakatwereka sho bakishyirana hanze. Nkawe nk'umunyamakuru utekereza ko nko mu gihe kizaza bitazafekta abanyarwanda muri rusange, tugasanga kugira ibanga bivuyeho burundu, umuntu azajyana n'undi kibazo ahita ajya kuri YouTube abitangaze n'ibitari ngombwa, tugenda tubona ibitari ngombwa mu bana bacu? Ikintu twakivuze tugitangira ikiganiro ndabyibuka tuvuga igihe Jackie yari afunze, tuvuga ukuntu abantu bagira ibibazo ngo bagahita baza kuruhukira kuri kamera. Ibyo rero nibi ngibi cyo kimwe, ntabwo rwose kuri kamera ntabwo ari abantu bakaba baza gukemura ibibazo byabo kuri kamera, ntabwo ari solution pe. Kuza umuntu umufitanye ikibazo ntujye kumwegera ngo mubikemure bya kinyarwanda dusanzwe tuzi mwe bya gacaca twavanga abantu biyunge bari hamwe muri societe, ahubwo aho kugira ngo uvugane n'umuntu muganire ku kibazo mwagiranye ugahita ujya ku mihanda ugatera kamera ukamuvuga, hanyuma nawe ejo yakumva wamuvuze nawe agatera indi kamera nawe akakuvuga, bikaba uruhererekane. Ahubwo biba business, babigize business ariko irimo gusenya societe. Business irimo gusenya societe kubera yuko uyu munsi uravuga umuntu umuserereza umusebye umuvuga, cyangwa se niba urimo kumuvuga ukuri, erega nta muntu waremewe gutarangwa. Buriya gutarangwa ntabwo ari ibintu byiza. Umuntu niyo byaba birimo kuvuga ari ukuri, kugira ibanga nta kintu, kumushyira privacy hanze ntabwo biba byemewe. Kuba rero umuntu yaba afite ikibazo icyo ari cyo cyose hanyuma ukumva solution wowe ukahita ubibonamo business yo kuzana ku mihanda, rwose ni umuco mubi. Abantu bazareba ukuntu bagarukana ubumuntu, kubera ko ibintu byo kutita ku bibazo abandi bagize. Kuko numvise nk'iyo case yo kwa Theogene, ukuntu uwavuga ngo niba ari Gasaro TV kuko amugarukaho cyane ngo Gasaro TV ngo ahise ngajya kureba ngo abana Theogene yareraga, ngahita ngo ajya ngabazana bashyira ku kiganiro cyo kuri televiziyo yiwe ngo bavuga ngo ibyo kuntu ngo madamu wa Theogene ngo atabitaye, kandi ari abasore ngo nabonye reka nkusetse nabonye ikiganiro mu ntibicaye ngo bashyigikire umubyeyi wabareze, barebe muri position ya witness arimo asigayemo afite izindi pfubyi arimo kurera yabaye umupfakazi, ahubwo bumvishe kimwe n'uwo muntu ufite kamera yumvishe ikintu cyiza ari uguterayo kamera akazana abo bana bakaza gusebya umuntu wabareze. Fanny, njye nabonye umusore ahagaze ari kuvuga ngo Pastor Theogene ngo yaratureraga, umusore ufite ubwanwa yaradufashaga ngo utariko yitabiye Imana, inzara irenda kutwica, mama Pasteur nta kidufasha, mama Pasteur mubona niki. Icyo ni ikibazo ikibazo cyane si cyabo basore b'ubwanwa bakamwe n'ubunebwe. Ikibazo cyane ni cy'umuntu wagiye kubateraho kamera akumva ko agomba kubavugisha ibyo bintu byo bavuga bifitiye societe, nta kamaro bifitiye societe, nabo ntako bibafitiye. Ariko kandi ikindi kinakomeye nuko byarimo kwangiza umuntu usanzwe yifitiye ibindi bibazo. Byari kwangiza umugore w'ura mu pasiteri, umugore w'ipfakariye, icyiza n'uko societe twikuriyemo, kuko urebye na commentaire nyinshi baba batari ko anakumira uyu musore arashaka umama pasiteri amurera ati. Ariko nyine niyo yaba agomba kumurera umuntu, kuki umuntu yumva ko ajya guterayo kamera mu kibazo nk'icyo ngicyo akumva kujya guterayo kamera aricyo kintu cyane. Nyine nicyo kibazo kiri muri aba banyamakuru bo kuri YouTube, bashaka views, ibe yubaka ibitubaka, icyo bashaka ni content ikurikirwe karebwa wakinjiza, ntago yitayeho ngo ese iyi nkuru ni inkuru cyangwa arebe ngo se aba bantu ubundi umuntu azavuga ngo nkoresha ikiganiro uyu munsi abantu baratera amakamera bavuga ibintu bisenya abandi. Mu minsi iri imbere azaba barimo kubitera indera cyangwa se barimo kubikorera indera, babajyanye kubavuza nabo byabagezeho, kubera yuko
rega na karuma ibaho muri sosiyete, ntabwo wakorera umuntu ibintu bibi ngo bizarangire nta kibi kikugezeho. Nk'uko uyu munsi uvuga abantu nawe bakakuvuga, ejo nawe uzabona n'abandi bakuvuga. Uyu munsi uvuga abantu, ejo nawe bakuvuge, nabo babavuge, bizagera hehe, bizarangira. Kandi noneho uko umunsi ugenda uza, uko umunsi ukurikiraho, niko abantu bagenda bunguka ibintu bibi byo kuvuga. Nta muntu uvuga wenda ngo uyu munsi ngo agaruke yacishije makeya, oya agaruka ahubwo noneho yashyizemo umunyu, yongeyemo imbaraga, ibintu nyine byabaye shosho cyane byo ku mihanda rwose nta. So rero guys, aba bantu mugerageze dukore professional kinyamwuga, dushaka views, yego wa creating content kandi ukabona views. Usaba ba comedy ntibabona views, kandi bashimisha abantu bagaseka, ntawe batutse, ntawe bibasiye, ntawe bandagaje. Abantu bitunaniza iki kugira ngo dushake content, kandi content zirahari kuko ugiye nko kureba dufite ikibazo cya malnutrition, ibintu by'igwingira byandi wahoze urimo kuvuga. Uyu munsi umuntu afashe content yo kujya yigisha abantu ukuntu bateka indyo yuzuye, ukuntu barya neza, ukuntu bagaburira abana, akajya ku bintu bya nutrition, akajya yigisha abantu ukuntu barya guhera ku bana uko barya bakarinda bagera ku bantu bakuru uko barya, yabona content y'ibihe byose. Umuntu yigishije abantu ukuntu bifata neza, bakora siporo, ibintu bitandukanye. Umuntu akigisha abantu ukuntu bashobora gukanika imodoka zabo badategereje kujya mu magaraje. Umuntu akigisha abantu ukuntu bashobora ibintu bigiye bitandukanye, utuntu twibanze two mu buzima. Umuntu akigisha abantu indyo yuzuye. Umuntu akigisha abantu ukuntu umuntu ashaka gukora isuku mu rugo iwe adategereje yuko aza guhamagara umukozi azishyura. Content yayibona urumva, ariko kuki abantu bumva ko content ari ukuvuga. Ariko basigaye bavuga ngo ino mihanda ikunda byacitse, ngishize ibintu byubaka ntago babireba, bakeneye babeshya byacitse. Rero abantu bayireba rimwe uyu munsi, hanyuma ejo bikongera bigacika, ariko bageraho ngo bakaruha, bazageraho ngaho babiruhe basange nandiki bataye umwanya barimo kumva byacitse. Sosiyete niyo ifite ikibazo kuko ikunda byacitse, ibintu bizima ntabwo ibireba. Usibye ko nabonye nyine abantu bo ku mihanda n'ubundi niyo bagiye mu byubaka urumva nabyo babigira rwaserera. Dufate nk'urugero, hari ikiganiro najyaga numva ngo cyitwa ngo ni kazi. Urakizi kazi? Abantu kiriya cyari cyiza pe, kubwira abantu uko ibyiza wabigezeho, uko byagenze, iterambere wagezeho, ariko abantu baratangira bakajya babeshya abandi. Ngo natangiye ngo ndeba ngo icyari cy'inkoko ngo none amabillionaire ngo natangiye ngo mfite ngiringi imodoka ngo mfite amakamyo ngo 10. Ngo natangiye ngo mfite bavuga ibitangaza bitapfa gushoboka, ariko harabo bishoboka. Ariko se kuki batavugisha ukuri ngo bwira abantu aho kwibyo iterambere barikuye, uko bakoze, imbaraga byabatwaye, bakangurira abandi gukora, ariko bakajyaho bakabeshya. Fani icyo nzi cyo gutera imbere ntabwo wabigera utabihananiye. Nyine kuki se guhura kuki ujyaho ngaho kumva wajya kubeshya abantu ngo yewe ngo natangiranye ngo natangiranye ibihumbi ngo 20. Ni umuntu wo muri diaspora, aba diaspora bawe ndumva rero nabyumvanye, watangiranye ibihumbi ngo 20 ngo hanyuma 20 muri diaspora we bareke kutubeshya aho ngaho, ngo hanyuma ngo nyuma ngo y'umwaka umwe ngo mfite ngo ateriye ngo kamore. Ariko wenda muri kiriya gihe byarashobokaga 2020, ubwo ni 200 by'iki gihe. Ntabwo ari 20 by'amadolari, 20 by'amanyarwanda. Nyine 20 by'amanyarwanda icyo gihe, ubu ngubu ni 200. Niyo by'amagana by'iki gihe wabikoramo iki cyaba mu mwaka umwe gifite ateriye oya ntabwo ugendera ku byo uwo ngo yari afite. Nyine nicyo ngaragariza yuko abantu benshi bya bintu babibeshyemo, bakagira amakabya nkuru, umuntu agashaka gukabya akashyushya ibintu. Reka mbwira abantu umushinga woroshye, sibyo? Ushobora kuba ufite 200 kuno munsi, ukajya muri Milanova ukiga guteka. Tuvuzwe wize, uretse mbwira tuvuge wize bakora ndaza kwababwira. Reka mbabwire kandi umushinga ni mwiza, ufite umuntu wawukoze biramuhira. 200 Milanova 200 gusa, ukajya muri Milanova ukiga guteka cyangwa culinary art, wakiga gukora coffee, wakiga gukora ibikomoka ku ifarini, wakiga guteka kinyamwuga, ugahitamo kimwe. Reka dufate coffee, ukaba umubarista. Wamara kuba umubarista bakaguha certificate yawe, ukahita wa applying akazi ukajya gukora muri Oman, baguhemba 800 ku kwezi, bagucumbikira banakugaburira. Muri Oman hajya Oman bahe nukora imyaka 2
Oman ni hehe ni ku isi ni nahagana he uretse ariko mbwira abantu ndahakubwira ngo utahazi tumaze iminsi tudiringa ikibazo cya human trafficking urumva abantu bagiye babeshya abandi ngo bajye gukora akazi ngo hehe aho hantu hatazi bari no ku isi uretse mbabwira za Dubai mu ijambo reka uri guca mu ijambo kugira abantu ibintu biri realistic ariko mvuga realistic noneho munyumve rata muri Oman noneho wajya muri Oman ubu ngubu ni muri leta zimwe z'abarabu leta y'u Rwanda kujyayo yakuyeho visa ni ukugendera ku irangamuntu mwumva ukuntu ibyo bintu byoroshye yego uyu nta makuru afite kandi n'umunyamakuru nagomba kubanza kuyaverifiya wamara gukora aho wamara gukora imyaka 2,800 urumva arangahe uragira ngo abantu bose bajye muri Oman ukahita ushinga umushinga wawe w'izo miliyoni nyine wakoreye ubwo mbahaye urugero kuwo byabaye muri Oman wagiyeyo hanyuma ubaze amakuru muri Oman wagiyeyo leta y'u Rwanda ifitanye imikoranire na leta z'ubumwe muri Oman wagiyeyo nagiyeyo wakuye yangahe kugendera ku irangamuntu si ngombwa ko nza kuvuga amafaranga nakuyeyo waye gese ko mfite business yanjye kandi nakuye aho ngaho experience bantu rero bumvise bya Oman mukumva birashyushye mukumva mwajyayo mugende gahoro mugende gahoro hanze muradukurikiye muzi ubwenge mukore research nimumara gukora research muramenya amakuru wanabaza ntandi ariko mureba amakuru leta y'u Rwanda ari gukorana ikindi kintu abantu bakwiye kujya bitaho kugenda n'irangamuntu ntago ari visa ikindi kintu bakwiye kujya bitaho ni ukudashaka gukira vuba kuko iyo wumva ushaka guhita ukira vuba ni nguko nyine ugwa mu bishuko by'abantu ukaba wahura n'ibibazo bya human trafficking kubera ko ushaka ngo guhita ukira vuba ugahita ubona umuntu mindset mushaka gukira vuba mukore nimumara gukora ubu n'ubu ufite target ibitekerezo bya fana byo nimba ufite target tekereza ibyo ugomba gukora wowe wikuremo udukurikiye icyo ribu tekereza gukora muri Oman numara gukora numara gutekereza icyo ushaka gukora wowe ufokasinga mu gukora iyo wakoze trust me ufite target y'icyo ushaka kugeraho ukigera ibyo bintu ni byiza ayo makuru ni meza ariko njye ntabyemerera umuntu wavuye muri Oman ariwe turimo kubivugana ariko uyu nguyu bitubwira twe ntabwo turi hano ngo twemeze fani ntabwo turi hano ngo tumwemeze ratambihereye amakuru atari imivumbi ntabwo ari wakunyemeza ariko amakuru atari imivumbi kutanyemeza zimwe mu nshingano dufite ubu ngubu currently nizo kuverifya amakuru twahawe kugira ngo hatabamo kubeshya abantu hatabamo gushora abantu cyane ko case ya human trafficking iyo irahari kandi iri serious twagiye tubona ingero z'abantu babeshwa n'abandi ngo bagiye gukora ngo mu bihugu by'abarabu ngo bagiye bakageraho bakabagira bacakara twabonye case nyinshi cyane ubu tugiye muri ribu twabona case nyinshi cyane zitandukanye mu isi hose uritonde yo waplaye yo muri Oman bibaye ari byo byaba ari byiza ariko byaba byiza kuvuga ibitari byo hano kuri kamera ntago mbizi nyine utabizi rero wivuguruza naho ndi kubeshya ntago nabivuguruje nabwiye abantu ngo babyitondemo keretse nibura reka tubabwire ngo ibyo ukora byose ubyitonde mu byo uri gukora reka amakuru tubahaye niyo ni komeza hamwe arababwira byo kwiga guteka ni hehe barahazi bahumvise aho wenda aho bajyayo ariko muri Oman ifite attention kuri Oman mwe mwitonze ibintu byo kuvuga ngo murango mutageti ngo kujya muri Oman mubanze mwitonde mushaka amakuru murebe niba hari umuntu wagiye yakagaruka ubundi yajya yatabashije amakuru kubera ko rata dufite abantu benshi abanyeshuri tumaze koherezaho abona mbashije kubyumva ariko wavuze yuko urimo kwimaketinga reka mbabwire muri Miranova bamaze koherezayo abanyeshuri 5 ibintu bya Oman rero 3 hasigayeyo 2 ubwo ubutaha tuzareba umuntu wavuye muri Oman atubwire experience ye tubone cyane mujye kuri Miranova Cooking Academy dufite abanyeshuri twakoresheje interview bavuye muri Oman umwe muri bo washinze coffee shop akorera i Remera Gisimenti ira coffee shop no munyeshuri wa Miranova mwajyayo mukakomeje abantu ku mihanda murumva yuko akazi gahari abantu no kujya kwiga guteka mukiga gukora byose bababwiye kwiga hanyuma mukajya gushaka akazi ariko mubyitondamo cyane kubera yuko mbere yuko utera imbere ugomba kuba uriho kandi uri muzima nta ngorane zindi udafatiriwe udahuye n'ibibazo bikubuza uburenganzira bwa muntu ni byiza gushaka akazi ariko wakoze cyane ukabigeraho wakoze twatuma kuvuga rero abantu bo ku mihanda kuntu bose batoroherana abantu bo ku mihanda batagirira impuhwe
umuntu bamubona bakamwambara bakamusenya kabisa batamwitayeho, batitaye ko ejo hazamera, batitaye ko izindi ngorane byatera. Ntabwo ari byiza. Twisubireho tuba abantu, sibyo cyane, twisubireho tuba abantu, dukorane, duteganye ejo hazaza, turebe igihugu cyacu abana bacu bazabamo bazaba barimo ari abarwayi bo mu mutwe bose, igihugu bazabamo baticana nk'abo muri za Amerika na za hehe, bazabemo ari abantu batekanye batuje mu mutwe. Kugira ngo wenda udukurikiye byumve neza, tekereza wenda reka dufatire ku rugero kuri ibyo Liliane yavugaga, dufatire kuri Pastor Theogene Imana imuhe ridashira, hanyuma biriya byabaye ku mudamu wa mama Pasteur, mudamu wa Theogene. Tekereza ari wowe uri kubikora, ari wowe bagiye bagatunga kamera mu rugo rwawe bari kuvuga biriya, wowe n'abana bawe n'iki ugifite nta n'igihe kirashe, bikiri mu kiriyo mu ngira ngo bataranamushyingura, wabyumva gute? Bakabazanyeho kamera. Ubu ngubu abantu basigaye baranduye indwara yo kujya kwitabira ibiriyo by'abandi, atari uko bafitanye isano n'uwo muryango, atari uko babafitiye agahinda ko babuze umuntu wabo, ahubwo barimo gushaka views mu kiriyo cy'abandi. Ibyo bintu rwose biragayitse. Hari n'ibintu nigeze kumva abantu babikora bisubireho. Uribuka igihe bavamo aho ngaho kujya gushinyagurira ababuze uwabo, ugasanga barimo baranavuga ibintu bitiyubashye, urumva ugasanga barimo barakina ku mubyimba, abantu bigiriye ibyago. Rwose mwisubireho. Muri cya gihe abasaga yabansabe kumvisha amakuru ajya hanze Sabe nayo Liliane yigarukaho kuntunga abantu ngo Sabe, ikibazo cya Sabe ngo bamwandagaje bakamushyira ku mihanda oya, hari ikese ya Sabe, hari ibindi twumvishijemo bavuga ngo yanga yitaba Imana. Hari abayutuba baje gufata amashusho ngo barabirukana, barababuza ngo ntibagomba kuza kuyafata, ngo ni Isimbi TV buyafate gusa. Ngo abantu bari baraho se kuza no kurwanira hari urusororo murwanira gufata amashusho, ngo ni televiziyo imwe iri bifate, abandi ntibemerewe gufata, ariko ubwo bwaba ari uburenganzira bwa bene igikorwa, bwa bene umuntu. Niba niwo kwa yanga, niba ari bo niwe yari yavuganye n'abo bantu, kandi barabyarangiye babifashe bakavuga ati kuko wowe yanga n'uwiwanyu uratubuza ute ba Julia batatubujije. Donc yari yamonopolije isoko atanavuganye na bene umuntu. Sinzi yaba yavuganye na bene umuntu, wenda bakumva wenda umuntu ari we bizeye, bashobora kumanaginga byaza gutangaza kuri birimo kubaho ngaho, ibyakumvikana. Kandi abo ndumva batajya no kubura, kandi icyo gihe ntabwo Sabe waza kubabuza, niba nawe yihuruje hanyuma akabuza abandi bihuruje kuza ukagira ngo ni ya mikino yazamu. Najyaga mbona ariyo imikino ibaye, izindi televiziyo bazibuza kuyifata. Ntabwo ari byo. Ariko kandi nyine abantu bajya baha agaciro umuntu witahiye, umuntu abantu bagize ibyago, bareke abantu bareke kujya gushaka business mu rupfu rw'abandi, bareke gushaka business bazana ibitari ngombwa, iki bajya kwashwanira, kwandagaza ngo ibibazo byabaye mu miryango, ngo basanze ngo yari afite ngo abana, ngo yabyaye ahandi. Izo ni za privacy twavugaga, za privacy bavuga, kubera ko mwajyanyeyo kamera aho itagombaga kujya, mugiye kuba mushyira ku karubanda ibintu bitagombaga kuba bihajya, bitanabareba, biri vie prive y'uwo muryango. Rero rwose abantu bamayindinga ibintu batangaza, bamayindinga ibyo batungamo za kamera, abantu basubiza agaciro sosiyete, basubiza agaciro abandi. Ubona bizakunda se ubura ukurikije social media ziri aha aho zimaze kugera? Urabona social media zazanye ibintu byiza, umuntu asigaye yamamarira kuri TikTok akaba umustar. Urumva ibintu ntitubivuga yuko tuba twizeye yuko bigiye guhita bikorwa, ariko ntabwo biba bivuze ko batagiye kubikorwa. Ntabwo twabura kuvuga yuko ari bibi. Ikibi niba ari kibi tugomba kuvuga ko ari kibi, Imana yadufasha cyangwa izindi mbaraga zibigiyemo kikaba cyakosorwa cyangwa kigakumirwa. Ariko kuba tubivuze ntabwo bivuze ko bigiye guhita bihagarara. Kugira ngo social media kugira ngo ibe yakoreshwa neza bitisha indangagaciro na kirazira nyarwanda, ubona ari nk'iki cyakorwa? Social media abantu bakiga kuba abantu kubera ko social media ikoreshwa n'abantu. Tubaye dufite society irimo abantu bafite umutima wa kimuntu, izo social media ntabwo zabona ibintu bitariho ubumuntu, ntabwo twabona ibintu bitarimo ubumuntu. Ariko niba abantu batarabanza
kumva ko bagomba kuba abantu nyabantu, social media zizakomeza zibeho ibintu bitari mu muntu na buke. wumva hari uruhare rwa guverinoma mu gukumira nyine wenda ibi byaha bigenda biza, gukumira leta, mu bijyanye no gukumira leta wenda ishyiraho amategeko, igashyiraho imirongo, igashyiraho bya kirazira, indangagaciro na kirazira, ibyo birahari abantu barabizi. Ariko kera ndibuka, kera twajyaga nkiba mu maskuti, tugeze uwo muskuti ntabwo mubaye, twajyaga tuvuga ngo amategeko aberaho kuyica. Ntabwo byari ibyo, ariko nta nubwo ari byo, ariko byari urugomo rw'abantu. Tukavuga ngo amategeko ngo aberaho kuyica, ariko noneho nyuma yo kuyica ibihano bikaza kuyarengera. Ni ukuvuga ngo n'amategeko leta ishyiraho, ingamba leta ishyiraho, byanze bikunze haba hari abantu bari buze kuzica bikora nk'uko twabitekereza. Hanyuma ariko kandi bamara kubikora, bamara kubyica, ya mategeko n'ubundi bya bihano bikaza kuyarengera. Ariko tudategereje ko tubanza ngo tujye guhura n'ibihano, twakirinze wo kwirinda bita kwirinda. Ubu tubayeho nta muntu wica amategeko, ubundi ubwo byaba bimeze gute? Ntabwo mbizi, paradizo yabari iki? Ntabwo mbizi, ariko buriya paradizo mwizera ko ibaho? Hari umuntu wayibona paradizo? Icyo nizera cyo ni uko hari ahandi hatari aha Imana iri tuzajya. Nta kintu mbizi, bavuga ko Imana iri hose. Ubwo rero aho handi iba hatari hano, iri hose, iri hose, Imana iri hose, n'ahandi irahari. Ubwo ahandi, aho handi tujya kuyisanga muri biriya sava tuzazamurwa, tuzajya mu isi nshya, kuzamurwa mu isi nshya. aba Yehova ntabwo ari uko babyemera, bemera ko ngo ijuru rishya n'isi nshya bizaza kubasanga hano biri, ndetse ngo bakavuga yuko niba batababeshyera ngo yuko ngo bazaba bemerewe kubaho neza, bazaba bahembwe n'Imana, ngo bazahabwa ngo abagore benshi, ngo n'amazu y'abakire bakaba aribo bayabamo. Abagore benshi nanone tugaharikwa se? Ntabwo mbizi, mwebwe ntabwo muzahabwa niba mutaragenze mu nzira nziza. Iyo nzira bemera, ubwo umugore uzaba yarageze mu nzira nziza azahabwa abagabo benshi. Simbizi ukuntu bizakorwa, ariko ngo bazaba mu mazu meza bakira biyubakiye aha ngaha, batunga abagore benshi. Ku isi hano se? Isi nshya nibyo. I think ko tuzaba turi ahantu muri paradizo, hari imbuto, hari inyama, hari byose. Inyama ntabwo nzemera, kubera ko niba ari ibyo dukunda byose. Bibiliya iravuga ngo iby'amaso atigeze abona n'iby'amatwi atigeze yumva. Nuvuga ngo ibi byose tuvugiye aha ngaha nta na kimwe, niba koko aho hantu hazabaho, nta na kimwe kizaba gihari kiriyo. Izo nyama mvuga hano twarazibonye, izo nzu nziza n'abagore beza hano twarababonye. Ubwo hari icyarenga ibyo, hariya kwisha, ubwo nyine hariya ntibizigera bihagera. Ubwo hari ibindi birenze utundi dushya nturamo kugitekereje. Ubwo icyo ngicyo amatwi yaba yacyumvishe n'amaso yakibonye ntigishobora kuba kiri aho ngaho. Ubwo nta na sex zabaye according to Bible. Mana sex mu ijuru si ubwo kubera iki se? Sex hano twarayibonye, ku isi twarayibonye, izabiriyo ijuru ntabwo yahagera gute? Iyo ramutse igezeyo kandi hano ku isi yari ihari, ni ukuvuga ngo icyanditswe cyaba kibeshya, kandi icyanditswe ntikibeshya, cyahumetswe n'Imana. Fani utekereza ko sex itazaba mu ijuru? Izabayo. Yakora iki se? None se utekereza ko umugore n'umugabo nibajyana bazahita batandukana? Nta kintu mbizi, tuzabimenya tuhageze nibiba bizabaho. Kuko baravuga ngo cyangwa Yesu agarutse kutujyana, tuzatandukana n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kutujyana. Bivuze ngo nagaruka bazatandukana, kubera yuko according to Bible abantu bazagenda bazaba ari abageni. Yesu niyo kubajyana, nakabajyana n'abagabo babo n'abagore babo, ntabwo byavamo. Byo guharika umukiza w'abandi ntabwo byakunda. Ubwo rero rwose ibintu byo mwinjoyinga ku isi mu gihe mukifite akanya, ariko ariya nimujyayo mumenye ko hari ibindi bihe hazaba izindi protokole. Muze kutubwira muri comment. Hari abantu bafite amakuru yo mu ijuru, ntabwo nkeka ko bayafite. Buri bantu bagira imyemerere yabo, nk'uko tubwira aba Yehova, hari n'abandi babyumva ukundi kuntu. Nuko numvishije babivuga, ubwo hari n'abandi bagenda babivuga ukundi. Abadive nabo bafite uko babivuga, abakirisitu gatolika bafite uko babivuga. Abakirisitu gatolika bavuga ko hazabaho purigatori, abantu bakajyamo bakababarirwa, bamaramo iminsi bakabarirwa ibyaha, bakabona kujya mu ijuru. According to Catholic, imenya nta muntu uzajya mu muriro. Umuriro waba ari uw'iki? Nta muntu uzajya mu muriro. Nese ubwo niba umuntu aca muri purigatori hanyuma akababarirwa mu muriro, hajyayo akabara yihana ibyaha. Iyo upfuye niba narabyumvise neza, iyo upfuye hari ahantu hitwa muri purigatori, ugenda ukabanza ukahamara akanya, ukahatunganyirizwa, ukajya mu ijuru. Nese ubwo ngo ubaye mu Rwanda se birahaba? Mu Rwanda se
wicyushya Fani uri kuncaga rwose. Mu Rwanda ntabwo ari mu ijuru navugaga ibyo Kiliziya kuvuga yapfuye mu ijuru niko Kiliziya Gatolika ibyo Kiliziya Gatolika imyemerere ya Kiliziya Gatolika ibyo bemera bavuga yuko iyo umuntu apfuye atarihaniye hano ku isi aba afite second chance yo kujya ahantu hitwa muri purgatori ninde umujyana yuko aba yarapfuye cyane twagenda tukababaza bakatubwira tubwira umukatolike kamera muri purgatori ngo ujyamo ngo ukongera ngo ugahabwa second chance ukaba ukihana niba wihana iyo utihanye neza urazuka oya ntabwo uzuka muri purgatori hajyayo roho gusa ni roho ijyayo ntabyo kuzuka cyangwa kugira ngo tujyayo roho ijyayo ikongera ikezwa hanyuma igakomeza ikajya mu ijuru hanyuma rero ubwo nyine niba hari purgatori ubuse mu muriro nta wazirirwa ajyayo gukora yikize kareka anosacha muri purgatori bakezwa iyo ni nibyo nakubwiraga iyo ni imyemerere imwe hanyuma n'abayehova nabo bafite ukuntu kwabo kundi babyemera abadivaniste bafite ukundi kuntu babyemera abadeperi nabo bafite ukundi kuntu babyemera barutanga rw'amaboko nabo bafite uko babyemera hanyuma rero ubwo mu ijuru niba hahari tuzahurira ntawuzi bizahabera ntihakagira umuntu uza kuturagira ahangaha bari batubwira ngo yagiye ngo mu ijuru akantu ejo bundi nasomye baraba kuvuga ngo Yobu ngo yapfuye iminsi 4 agaruka nta na story y'umunota umwe afite ariko umuntu ngo yikubita hasi igihumure iminota 2 akagaruka avuga ibintu byo mu ijuru n'iby'ikuzimu ngo filime umuntu sitora bayaziguye niba Yobu yarapfuye iminsi akagaruka nta story nimwe afite ariko nabo ariko uribuka story yari se waza akatubwira ngo uryo yagiye kuzimu w'amashashi ngo ku nyanja gakabona ngo ibintu byose barimo kuvuga niba bakurikira ibintu byose bavuga nta kintu na kimwe kitaba hano kuri iyi si nta kintu gishya na kimwe mu byo barimo kubona ari umwe wo mu mazi bamwita ngo ufite umurizo Madame Samaki ariko biriya bintu amantuza amasirene twarabyumvaga tugatitira tukagira ubwoba n'ibiremwa ubona bibaho ngende bona mu filime sindakibona ariko nyine bari abantu bavuga ngo bajya mu ijuru n'abandi ngo bagikuzimu bari abantu bababeshya cyakora ikintu cyo ntekereza cyo ikuzimu habaye hariho haba ari muri Afurika ubwo nta muzungu mu maboko yagiye ikuzimu ahubwo vuga ngo njyewe story yari se nayumvaga ndi mutoya ubundi bwo subiza inyuma nayibwa ngaseka umurikira nabaga afite ubwoba nk'ijja arese tampata biriya bintu ni iteka ariko ngo badutetse imitwe yarazi imirimo kujya baragira nyine byo ni kimwe na byaba bandi yarazi ubwengera mukobwa abanyamadini birwa babeshya abantu bamwe ngo muzane ngo ubukene bwanyu ngo mbahukire abandi ngo muze ngo bya bintu byose nyine twari twumva mu bintu by'amadini amadini rero buriya abantu babayitondemo arakaniyongo yavuze n'ubu ndagakunda ngo nimba ngo babubakanye za Nyarutarama basamye ngo buze umwuka wera ngo none ngo ubu batekereje kubaka ngo umujyi wararenze za Nyamata ubu ngo bari kuvugisha ukuri ntabeshya ariko nyine ikintu cy'imyemerere dukurikije amateka ibintu by'imyemerere byazanywe n'abakoloni babikubita mu banyafurika kugira ngo ntitugire ubundi bwenge bwo kugira icyo twikorera tukirirwa mu bintu by'imyemerere tukirirwa dusenga tukirirwa dupfukamye ahantu twagiye mu butayu mu buvumo hehe abandi barimo gukora barimo kuzana ariko Imana irahari inyuma barimo gutwara ariko Fani uzi kugira ngo kamere yacu muri Hollywood kugira ngo hashye ni ikiganiro cyabaye bahakani warakibonye habaye ikiganiro muri Hollywood habaye ikati zira nazo ni montage ntago ari montage nkubwire kuntu ari montage umva nkubwire turayibereka yego nyine nibyo nyine kuyinyereka yakozwe n'abantu kandi byarabaye mbere nyine oya ni ikibazo kiba cyabaye abantu bakagerageza uburyo ariko nibyo bihakana Imana gute ngo nta Mana iriho nyine after one day bagashya hagashya hose hagasigara inzu y'umuntu umwe usenga yego bavuze ko nguriya muntu ngiriya nzu ngari y'umuntu umwe gusenga ariko harimo izindi nzu z'abandi bantu zahiye ariko reka nkubwire ikintu cyatumye iriya nzu idashya nyiri iriya nzu yamenye donc ikintu kiri ngo gutuma hari ahantu harimo gushya hari hamaze amezi 10 hari klima ishyushye hashyushye kweli ni nka kwa kundi nko mu Buyapani yo tubona hari ibiza by'imiyaga urumva by'imiyaga cyangwa imyuzure na hari abari barategujwe ko hazaza ibiza by'imiyaga ikomeye noneho ibiza by'imiyaga ikomeye ndetse uriya muriro wanatangijwe n'umuntu baranamufashe umuntu watangije uriya muriro we niko bikekwa ntaramuhamwe ntabwo ariko bikekwa baramufashe ngo aracyakekwaho icyaha ariko baramufashe noneho kubera iriya miyaga ikomeye ifite imbaraga nyinshi umuntu atangije uriya muriro
utizwa imbaraga n'iriya miyaga hanyuma bituma utwika hanyuma inzu isigaramo hagati inzu rero ukuntu yasigayemo hariya inzu ukuntu yasigayemo hariya bakimara kubateguza yuko hari imiyaga harimo imiriro ntabwo ariho umuriro watangiriye kamemo ni ahandi harashize iminsi nyiri iriya nzu we ubwe yivugiye yuko yesitayeho intuze ubutiyo bumeze nka bumwe bwuhira muri jaride abwesitara hejuru ku nzu arazengurutsa inzu yose yarayibonye ubu ubwo arimo kugisobanura ukuntu yabigenjeje n'ubu ugiye wabishaka ukabibona none arangije amahombo amanzu y'amatiyo y'amazi acomeka muri pisine mu gihe ahandi harimo gushya harimo kuma we amazi yabadonko inzu yari imeze nk'iriho kizimyamoto mu mwanya wo kugira ngo ishye yasanze we iteguye yatangiye kuzimya mbere y'uko hashya nta kuntu rero iriya nzu yari gushya nta hantu bihuriye no gusenga birahuye ntabwo wasanga uriya muntu buriya videwo nkiyibona uburyo uriya mukobwa yahagurutse akavuga ati abandi bubaka za menshoni abandi bakora ibitangaza Imana ngo bavuga ngo ko hano hari babikora nka biriya banabivuga nka biriya wenda baranavuze abandi bo ariko ibyaha hari bikorerwa hariya ntabwo aribyo bikorerwa inaha muri Afurika Bibiliya iravuga ngo uwavuze ngo ntukice niwe wavuze ngo ntugasambane ni ngo nta cyaha kiruta ikindi ibyaha birangana rero niba ibyaha bingana ntabwo bari aribo bakoze ibyaha gutukana no kwicana ni bimwe ntabwo bishoboka iyo umenya amaraso aragukurikirana ariko gutukana ibyo nabyo ni biterwa n'uko umuntu abyumva utubona nka kwa kuntu urimo kuvuga turimo kuvuga ariko ngo buranga umuntu ngo wibye nk'igitoki ngo n'uwibye banke kweri ngo buranga wabibye kimwe bose n'abajura ntabwo ari nimba yibye igitoki kuko abana baburaye ntabwo azafatwa n'abagiye kwiba ntabwo biba ntabwo biba ntabwo abantu bose bashonje biba aho ngaho tukeneye rero kiriya kintu ni uko abantu bashaka kumanipira amakuru ahari ngo bayahuze n'ibyo bashaka kwamamaza wenda abantu bumvikana si Imana se hari icyo hari bwo ari ibintu bibi nta kirega nta n'igihamya yuko ibyo mwita Imana ari byo byiza kuruta ibyo mwita ibindi bintu ibyo nabyo ni ibintu byiza biba bigaragara imyemerere kubera imyemerere ufite uyu munsi niyo mpamvu tubona mu basilamu bica abantu ngo batutse intumwa y'Imana tukabona twagiye tubona intambara z'abakirisitu bica abatari abakirisitu bari mu idini m'indani ikintu cyitwa imyemerere ya ni manipulation yazanywe n'abantu ugiye gukurikira neza ugasoma ibitabo hari ibitabo bivugaho twazabiganiraho icyo twemera ni kimwe nuko habaho Imana Allah okay iyo Mana rero kureba ugiye kuyireba usanga yaturemye kereka nimba wemera ko twaturutse muri science nkuko babivuga ngo tuwariremye ndimo kuvuga yuko abantu bafata inkuru zihari bakazimanipira bakurikije icyo bifuza nyine ni fact ariko byo kuvuga ngo umuntu ngo ntabwo yahiye ngo kwa ko ngura umuntu ngo yasengaga nta kuri kurimo habe na gukeye ariko byatewe na biriya gupinga Imana impamvu oya kuba harahiye ntabwo nta hantu bihure no gupinga Imana kuba harahiye ni kirima yari ihari ni icyago cyabaye kirima no kubapinga abantu turi kwemeranya muze kutwandikira muri comment n'abantu mwemeranya Fani muze kutubwira ngiyewe kwera iriya kigano bapinga Imana ngo nta Mana nagaro rubanza ngo nta Mana Imana ku isi ni bakeya isi yaba yararimbutse bazabona ishyano nawe ntabwo haragera imperuka ntiragera izaba ni igihamya yuko mbwira igizaba umuntu abe yiteguye kera mu myaka bihumbi niba ari ibihumbi yabanje baba no kuvuga ngo mwitegure n'igihe kirageze n'igihe cyagi kizagera ryari imyaka ibihumbi 20 ndikazi nta n'umuntu uri shuwa neza yuko imperuka nta muntu uzi ngo ni igiki ushobora no gusanga wenda iyo umuntu apfuye imperuka ibibaye cyangwa se iyo umuntu tsimbizi nako ariko kubwera ukuntu abantu bafite inyungu mu kumanipira abandi nabo bazanye ibintu by'imyemerere babishyira hariya nibyo bibazo uyu munsi Afurika ifite turimo batuzaniye imyemerere turicara turemera bo barangiye barakora batera imbere uyu munsi turimo turirwa natwe turi gutera imbere ntabwo tujya kureba ibyacu babyaje umusaruro bari mu bayeho neza twebwe twirirwa mu bihuru ngo turimo turasenga turimo gupfa ubusa tubeshya abandi duhimba ibinyoma dushinga amatorero ibintu by'imyemerere rwose ibintu abantu bakabe bitondamo ndetse bakabigendamo gahoro cyane ndetse bakabiha umwanya utari mwinshi kubera yuko ibintu by'imyemerere reka tubashimire rero abantu twabanye ejo ku munsi w'ejo tuzaganira ndumva dufite nka topic ebyiri tuzaganira ku kibazo cya Kongo ku bantu tuheretse kubona Kongo iri kurasa iyo nkuru warayibonye Kongo tuzayivuge hejo ubwo arababumbije ariko rwose abantu bo ku mihanda nibo twari twavuzeho ikindi tuzavuga ku bijyanye Fana azatuganiriza uko abibona uburyo abantu benshi
baba bashaka gukora bo muri Afurika bakirukira mu bihugu byo hanze ariho bashaka kujya bose inzozi ari ukuva hano bakajya kuba mu Bufaransa, Canada, America n'ahandi hatandukanye. Fana azabituganiriza ubundi agiye kuvuga iby'imyemerere none uzanye ibyo kujya i Burayi. Usara umuntu utabizi ko abantu bose bajya i Burayi bakeka ko ariho hari ubuzima kandi buri nariyo rero utazana kugira ngo urabeshya. Iyo kuba yo ko buri ubuzima buriyo bafite byinshi baturusha ariko kandi birimo fagiteri nyinshi. Nakagaruka rero kiganiro ibivugwa tuzakigarukaho undi munsi. Turabashimiye cyane ababanye natwe, abantu bo ku mbuga, ku mihanda, mworoherane rwose, muhabana amahoro, mureke kwica ubuzima bw'abantu n'imitekerereze yabo, ejo batazababera umutwaro bakanabajyana mu muriro niba ko kubaho. Ariko rwose mu gihe umuriro utaraza n'ijoro ritaraza tworohera abantu babe ku isi basi batuje. Ikindi umuntu wanyandikiye kuri WhatsApp akambwira ati Fanny afite ijwi ryiza, ese akora kuri radio ngo nzamwumve. Umunsi w'ejo Fanny icyo kibazo azakisubiza. Yamwe ngo ese Fanny ko afite ijwi ryiza akora kuri radio njye mwumva. Yose nzamusubiza ejo, namusubije uyu munsi. Uzamusubiza ejo tumurarikire kugira ngo ejo azakurikira. Ejo ikiganiro cy'ejo uzakirebe Fanny. Nagataho ndamushimiye. Tuzicara Fanny ahita gusubiza ati ariko yanazazanye ko azaturirimbira bwo nawe tuzabigeraho we. Kuririmba Fana banza basubize ubwo mwiri ryajwi ryiza azagusubiza yarigize neza kumera neza. Ejo cyane turabashimiye badukurikiye babonye natwe. Mukomeze mudukurikire mukora subscribe, mukora like na share, hanyuma kandi mutwandikira mutubwira ibyo mwashimye, ibyo mutuza ko twavugaho, ibitekerezo bitandukanye kubyo twavuzeho. Muze mudukurikiye ku Bivugwa TV n'imbuga ya Feza no kuri ibivugwa.com na feza.com. Tubararikiye kandi ko turaza gushyiraho email ushaka gutanga ibitekerezo watwandikiraho. Murakoze cyane. We love you so much. Bye bye.